Mimi está con Victoria, no quiere verme. Nyuma ari kumwe na Victoria, ntabwo ashaka kumbona. Hay algo que quiero preguntarte. Hari ikintu nshaka kubaza. Dime. Mbwira, mbwira. 3 días después del accidente, la policía me entregó Hashize iminsi 3 impanuka ibaye. su bolso, su móvil. Isakoshi ya Marita, umugore wanjye. Es difícil. N'ibindi byose barabinzaniye na telefone. La bolsa que me dejó la policía. Isakoshi ye n'ibiki byose sinabifunguye. Hashize ibyumweru bike. Saqué su móvil, Nafashe telefone ye. cargué. Ndayicomeka y'umugore wanjye wapfuye. Accidente, te llamó. Mbona mbere y'uko umugore wanjye akora impanuka ngo apfe, yari yabanje guhamagara. 10 minutos. Mwavuganye iminota 7. Minutos después, estaba muerta. Hashize iminota 3 mumaze kuvugana arapfa. Umugore wanjye mbere y'uko apfa niwe muntu wa nyuma bavuganye. ¿De qué hablaron? Umugore wanjye atarapfa mwavuganye iki? Mama wa bariya bana yabyaye ba Siya na ba Ana. Me llamó para contarme que Umugore wawe ajya gupfa yarabanje arampamagara mbere, arambwira. seguía pensando en la muerte de Anne. Ngo aracyatekereza urupfu rw'umukobwa we Ana. ¿Y por qué te llamó vos para contarte eso? Kuki ari weho yahamagaye se akabibwira ra? Wumve. Precisamente para decirme que no nos guardaba ningún rencor, ni a Max, Yampamagaye ambwira ko njye n'umwana wanjye Max nta rwanga kidufitiye, bitewe n'uko umuhungu wanjye ariwe watumenye rwose umukobwa wapfa ameze nk'uri kumpa imbabazi. La calidad humana que ella tenía. Umugore wanjye ntabwo yari asanzwe. Hacer una llamada de perdón. Akanya ke ka nyuma mbere y'uko apfa yagakoresheje aguhamagara ngo aguhe imbabazi n'umuhungu wawe. Umugore wapfuye, bano bagabo ni inshuti ariko yaryamana n'umugore wundi. De su vida y se lanzó al vacío. Yeah. Lo siguiente que tenemos que hacer es desconectar a Roxanne. Ikintu cya mbere tugomba gukora ni ugukupa kano ka AI kabo ka Roxanne. Al desconectarla vamos a cargarnos algo que no deberíamos. Kugacomora se nitugira ibyo twangiza. Aire o algo. Que respirar vamos a tener que seguir respirando, ¿no? No te preocupes, que no nos vamos a quedar sin oxígeno.